nyiramagara umu abikaza w'umutsindano ari uruganzu ndori ubwo nkahuza uwo munyarwanda uyu munsi na nyiramagara mu kinyejana cya 14 urumva ko imizi izaba igamije kubikumvisha binyuze muri music ubucancuro bw'aba artiste bagenzi bacu hasoz baba banyuzemo so rero usanga aba artiste ukoze concert aba artiste binjiye n'ijana Alvin, Kiriko, what is that? I'm going to go to the bridge. Koko n'uje umbwira ati babu uyu munsi wanzaniye abanyamuziki kabisa. Uyu munsi. Uranda kumerana. Boringo ndamukunda narabizi. Boringo. Uko ukunda Boringo ukunda ibihangano bye? Byose byifatanye nyine n'umuntu umwe ni twin one. Anje nkubonye biransu. Igurata. Bigira iki? Biransumba. Biragusumba. Ako se buri uterese umukobwa muri icyo kinyarwanda byafatara. Urumva ntacyo bikubwiye binavuze. Oya. Nyarwanda ugihindura igifaransa bijya bikunda arata katworoshye imvugo uzi ukuri gusa nibyo nari ndi kuva nawe akandi kantu gatumye ntari mbyumvishe neza ariko nibyo buryo mu maso yanjye hagaragara ndamutse nshaka kubeshya isi yose neza bakabyizera nakwandika inyuma mu maso hawe ndi guhera umwuka yanze wangiye umuntu arangizwa n'iki wongera usubire murata ndabyibagiwe kugira ngo bibe ibyo wenyine ahise agira ngo naza kubikoresha yanze kubisubiramo ntukabakopeze ariko ni ibintu bisa ibyo mvuga nibyo ngo nshatse ko ushatse kubeshya isi yose washyira ikinyoma mu maso hawe oya ndamutse nshaka kubeshya isi yose ikinyoma nacyandika mu maso yawe kugira ngo isi yose ikizere kubera ko amaso yawe huzuye ukuri gusa amaso yawe huzuye ukuri gusa nta mushobora gukeka ko wabeshya ayo magambo ntabwo ushobora kuzajya uhora uyumva amina tekereza uyabyukiraho tekereza mbere yo kuryama iki kintu cya nyuma wumva mbese wowe waraburiye nari ntarumva umuntu neta gutyo ariko noneho iyi ni new version wari kumuteretara ubundi ni ngusegure gusa ngaho niwe ndetse no mukubitiramo nawe noneho n'akantu k'akaryo noneho ahise kubitamo n'akantu k'akaryo ubundi ni ngusegure gusa Jay! Yewe! Shaka yungu ntabwo turi mu mutahane Brenda ntabwo ari mutahane bamwita umuhanzi Boringo benshi baramuzi cyane ni umuhanga yacuranze mu ndirimbo zigiye zitandukanye afite indirimbo ze bwite zihariye ariko kandi ari kumwe n'umunyabugeni nk'uko mu The Choice Live we support talents supporting a talents kandi dukora entertainment muri rusange na art cyangwa se art muri rusange sibyo niyo mpamvu rero uyu munsi Boringo yatuzaniye n'umunyabugeni umeze neza brother umeze neza ni amahoro umeze fresh ni amahoro yegereze microphone twumvikane fresh ni amahoro rwose witwa ndetse ay'ubuhanzi cyangwa amazina yanjye bwite ushaka abantu bazamenya yahe ayo nkunda gukoresha mu buhanzi ok bari yuvuga rero yitwa esi esi ya esi de artist esi ya esi double e si double e esi yeah ok cyangwa isi cyangwa isi isi ubwo ni a na ca na e ebyiri oya ni e na ca imwe na e ebyiri hanyuma cyangwa ukandika isi y'umubumbe yego umuntu agahita akubona neza cyane ibintu by'ubugeni se gushushanya wabyize ryari cyangwa nuburacyari kubyiga ntabwo nigeze mbyiga wagiye ku nyundo wowe nta hantu wagiye kwiga gushushanya no oya se ku mihanda nawe urahazi nibyo umugabo mwiza ntuzi imihanda kugira ngo atazajya uzi umuntu umenya imihanda akuze ntabwo ajya ayivaho nkawe nyine nyimenye nkuze
se mukubitira ku karirimbo mukubitira ku karirimbo Brenda ugira umuterete bwa mutangiye kuva kugiye ari mugabo asimbuza umugore haraba ari hafi kwa mugabo kana njye ngaje gashira oya bazaza muri concert yange tariki 19 arya harya izabera kuri Camp Kigali muri Camp Kigali okay turayigarukaho mu kanya n'undi turi kwitwa twayatuzanye se nuba uno bamwita Bolingo Brenda se abantu bakunda umuziki w'umwimerere umuziki mwiza nyine yabategura igitaramo urikumva ni nacyo kintu cyamuzanye cyane hano kugira ngo tukivuge dutumira abantu kubera ko n'umundi zongwe tumutumira tumi yasohoye indirimbo aho kugira ngo uriya mujama turi kumwicira turi kukurira time sibyo turi kukurira time kubera ko akaba watangiye si fresh watubwiye ko ushobora gushushanya ngiye gushushanya ntabwo nigeze mbyiga ni talent ye nize secondaire ubwubatsi ndakeke yaraba ari live nakoze imwe niga high school indi ndi mu marushanwa ya Hati Rwanda wabashije gutsinda eh naratsinze oh indi ni umumento udukoresha Hati Rwanda yaduhaye na Bolingo nawe waramushanyije yego ubwo ni wora bukurikiye ujya gushanya Bolingo oya uyu uyu naramutunguye okay umutukura wavamo niyo ngiye kwiyogoshesha umwahera mu majyepfo ndi mu majyaruguru bagahurira mu hagati ndawushushanya ngo ndawushushanya ndawushushanya aho ndambirirwa ndagigarukira oya urahitamo ninta kumugaza ndakugira katuni ni mama y'Imana ahubwo tangira wowe turaza kuba tuganira uri gushushanya urako ugiye gukoresha iki niki ushushanya na amarangi asanzwe kuri tablo amarangi basigisha inzu cyangwa oya na amarangi yo gushushanya bisanzwe na acrylic okay ugiye kunshushanya kuno nica hano se cyangwa live nkureba eh uri kundeba yego mvuga nange nari bino nubwo ngo urabushyiraho cyane rwo nge ni bo babumbaza ndi gukora nari minota 33 nta kintu kirimo naga bari rufata naga porfenite ka babu wala urazimeze nk'umwembe okay nari bingaho tangira reka tube tuganira Bolingo hanyuma uragenda utwereka nyine aho bigeze tu ni fresh byatari yitwa AC kumbuga nkora nyambaga ni A na C na E byiri hanyuma mukareba ibintu byose akora mukanya turamubazaho uko bimeze Bolingo ugiye gukora igitaramo cyawe muri Camp Kigali nkuko wabitubwiye ni igitaramo watekereje gute kubera iki bigufasha ikintu giye kugira ngo ube watangira kumva ube wumva ko wakora igitaramo cyawe sije cyambere ariko yego nakoze ibitaramo byinshi kuri inshuro ari cyo nabazaniye kitwa imizi nta nubwo ari na edition ya mbere ni ya kabiri ariko ntabwo yigeze bera muri Camp Kigali ngira ngo iya mbere yabereye kuri Espace it was an introduction to that Espace ni hatoya haranahiye ubu ngubu rwose oya bimukiye ahoze Kigali so Kimihurura so niho nakoreye edition ya mbere edition rero ya kabiri igiye kuyikorera muri Camp Kigali so tariki 19 z'ukwezi uko nguko turi mu kwa 10 kwakira nzaba ndi kumwe n'umuriri band n'abandi ba artiste benshi muri performance mu hagati hazajya haza mu mwe undi so nzaba ndi kuririmba imizi yego ndashaka kuconnect abantu ndashaka gufata umunyarwanda 2024 amuhuza no mu 1108 oya tuvuge na 500 wenda ku hano hari umukobwa avugaga ibya nyiromaga nyiromaga ari mu yabikaze w'umutsindano ari ubwanzu ndori ubwo hahuza uwo munyarwanda uyu munsi na nyiromaga wo mu kinyejana cya 14 urumva ko imizi izabigamije kubikumvisha binyuze muri music donc ndagucurangira gitari ariko ushobora kumva gitari ari inanga nshobora gucurangira gitari ukumva ndikondera nshobora guha gucurangira music sounding by'uyu munsi ariko still ukumva mu Rwanda ukumvamo imizi yacu ukumvamo amateka yacu mbese nabyo twabita afro gako oya afite umwihariko wabyo so ni ni kinyarwanda fitune ni kinyarwanda yanagihanga yego wafashijwe na Rwanda Art Initiative mukora na gute Rwanda Art Initiative nibo ba nibo bafite iyo space ya Camp Kigali hanyuma ni isano yagarewe na Jido bakora sound harimo na African Colors
so naba event organizers, managers, donc your team net icyo bita trainer Kigali trainer ni amuyoboka trainer ndayizi yajya kugira ngise Kigali trainer yabereye muri camp Kigali ahantu ajya hatandukanye yamaze 3 days nibo badufashije gutegura iki gitaramo so turabashimiye cyane so alongside no muri band band yanje na studio byose yego azabarimo babahe bahanzi ni nge ni concert yanje ariko muri concert zanjyaza no bahanzi bishe so ushobora gutungurwa isegonda yose nagutungura ntashobora kubona umuhanzi ngira ngo understanding ko nubundi wa mugani nimba umuhanzi agiye gukora concert yeto bibiye bikunda line up y'abazamufasha ikaza nyuma kwanza akaba kanatungura nabantu nibwo twa tubona abantu bakunda umuntu koko kubera yuko iyo ufite concert nka Boringo ugatushyiramo wenda Bruce Melody ngaza kugufasha ugashyiraho ngo element zaza kugufasha ugashyiraho ngo Kenis uraza kugufasha mvuza no muri 155 gusa ukavuga na The Ben ngaza kugufasha nabandi batandukanye urumva ntumenya ngo abakunzi bawe nabahe abakanaka nabahe abakanaka naba yes ku buryo bw'amafaranga ubuyakoreye ariko nyaka ko ubutamenye nyine abantu bawe tubikunze umuntu akajya akora lineup nyina ba igatungura abantu wowe ukeka ko ntacyo byafasha kuba abahanzi bamenya aho bahagaze ya cyane nkubu urakoze kubivuga nkubu iyi concert yateguye imizi music performance ndacuranga gitari I can play anything ndaririmba ibyo nibyibanze kugira ngo umuntu w'umuhanzi yego kugira ngo abantu babahanzi bo mu Rwanda babyumve neza kugira ngo abantu batabitandukanye concert ntago bugiye kwerekana kuzi kuririmba cyangwa gucuranga uba wateguye concept umuntu azi kwakina filme ntago yaza hano atateguye script atateguye ku bintu bira kuri cyari inkuru stories ibiki ngo azana ngo nzi kwakutinga acting byabonye sinshaka kuvuga ko ariko abahanzi benshi mu Rwanda bameze ariko bisa nkabyo so iyo spirit ne ituma bumva ko rero bakwiriye gukora concert bakunda nk'abantu nta muteguro nk'ubu muri concert yanjye hari nk'abahanzi bazaririmba munazi kwenda muri za gakondo ariko ntago bazaririmba ngo bafate umwanya wo kuririmba performance yanjye nibizatangira saa 2 kugera saa 3 n'igice zuzuye iyo saha n'igice indirimbo ya mbere niya kabiri bigomba kugira aho bihurira umuhanzi runaka agomba kuba azi ngo ninjire buringa araririmba umusize ahita avuga ikintu runaka ninjirira hano mite ndirimba indirimbo tuyiririmbane mite ngenda haza undi kondera ryinjire ntabyo kuvuga ngo uyu ngo araje ngo improvise inzi bye biba bimeze nka play ni nka play indirimbo ifite igisobanuro kigira naho gihura nikurikiye nitugira umwanya wo kubyina nuwo kubyina hari ababyinnyi so donc concept biteguye muri iyo sense neno urumva concept yitwa imizi urumva indirimbo nza cycling around ukuntu zimeze ni inyenyeri ni biranyura ni umucancuro uzagaruke nkashyiramo urugamba spirit y'indirimbo ze nkeya nkashyiramo indirimbo modern sound indirimbo zisanzwe ziri muri still modern folklore afrobeat bigenda bihura mu hagati yacamo transition umubyinnyi ubyina contemporary akabanyuzemo akaba ari guhamagara igitekerezo runaka buryo ni nyine biryoheye amaso yo donc performance ku buryo iba irebetse inumvitse icyarimwe so niyo mvura bidusaba umwanya dutegura turepeta icyo gihe rero biba bisaba ngo umuntu aze kureba concept nateguye habayeho umuhanzi undi ushaka kuririmba performinga isaha minota 30 twamufasha gutegura nawe concert umuntu ni bende mukamucurangira tukamucurangira yari kitiro n'icyo nuzo wapanze concert bimeze neza cyane ahubwo hazashya nubundi we nago wagura kuvuga nyuma y'imitoma ya gutese wagura ko panze nabi nze ko wakabitse konyine ese buri ase ijambo imitoma zaho ryavuye yaruje ndiri se ijambo imitoma z'icyo rishaka kuvuga si ugutomora umuntu se gutomora nuko gira ute kumunyine kumutaka ijambo imitoma risobanuye abana bato eh niyo mvuga bavuga bari ngo nagukunze kera tukiri kuva kera tukiri imitoma tukiri imitoma yakugombye kuba imitoma na abana batoya bakiri batoya nyine batarajya mu bugimbi ese uvuga ngo ni indirimbo kanje gera yirimbiye Rwabugiri amwibutse ibihe byiza bagiranye kugira ngo amucyure yari yamusenze musenda wambare ukaturirimbira ho gakye imitoma kuri ako kantu k'imitoma kugira twumve nyine
n'uburyo bikurikirana n'uburyo bidasobanuye ibyo abantu bakunda kuvuga kuko abanyarwanda benshi n'icyo bakoresha indirimbo yitwa imitungo ntabwo yose nyizi nzamara agace gato yaruje indirimbo ari ukoresha na pani y'amasamba iyo ngiyo yahimbiye nagukoye wanyunyonga we nagutuje ngeganyonga we ariko mumbabarira nago urumva ko biri kugenda urumva ko biri kugenda bitomira renze ubwo ushatse kubwira umuntu ngo bari kumutomora yego mu kirimi nyacyo cyangwa se mu ijambo ryaryo bivunirihe hari ijambo nzi ryitwa imyoma imyoma ni amagambo akenshi bayavugiraga inka babwira inka baririmbira inka bavuga ibyiza byazo bazitaka ushobora no kubikoresha ukarata umukobwa dore ko no mu kurata abakobwa bakunda kubisanisha n'amata igisabo inka so gusa imitoma ryamamaye kuva ubwo ryamamaye kubera iyo ndirimbo kuko ni iya kera Rwabugiri urumva ni mu 1880 nikera wedibo nabyo byahindutse iryo jambo niko ryavutse so niko ryahise rihindura inyito gutyo bakajya bikoresha ubwo imitoma rikoresheje abwira Rwabugiri nanjye nakubwira imitoma nakubwira imitoma nk'iyo Kanjogera abwiye Rwabugiri so ni iyo sense ariko ushaka kubwira umuntu amagambo meza rwose ntabwo abura uburyo yamubwira mu kinyarwanda cyiza okay ngira ngo na time ibiri kwihuta nuvuga ngo konseri yawe iri ku itariki 19 z'ukwezi kwa 10 guhera saa moya n'igice muri Camp Kigali Urukari Hall Urukari Hall ni ya tent iri ruguru ruguru kuri gate aho binjirira ukinjira fresh iri gushya binjirira ibumoso yego okay hanyuma ubwo amatike abantu bari kuyagura mbere cyangwa kuyagura mbere abazagura tike ku muryango bose bazishyura 10,000 hanyuma ubu ngubu wagura tike ubu ngubu Aribed 7 hanyuma abantu bishyize hamwe aba artiste ni 5 abartiste ubwo n'abahanzi bose muri rusange umuntu wese umu artiste ubwo uwariwe wese umu artiste yego so ari ukuntu aba artiste twajya tugira umuco wo kujya mu makonseri y'abahanzi bagenzi bacu ntitwishyure kuhagera kwanyu ni nk'ikomeye cyane impamvu nabitekereje ni uko nifuza kubaza ariko nyine bakagira icyo bakontributinga kubera ko twebwe aba artiste nitwe twa understandinga ubucanshuro bw'aba artiste bagenzi bacu hasoz baba banyuzemo so rero usanga aba artiste ukoze concert aba artiste binjiye ni 100,200 bose binjiriye ubuntu ugasanga sare yuzuye so nahisemo kuminimizinga prices aba artiste n'abanyeshuri uzaba ufite ikarita y'ishuri rwose akaza muri concert yanjye bazamuca 5 hanyuma couple n'abantu famiye babukingiye rimwe bazajya babacajinga 5 buri muntu hanyuma hari nimero ishinzwe izo details zose zikurikiraho ngira ngo wende cyiza abana ajya no kuri Instagram yawe yitwa Boringo Passi hanyuma bakareba details zose ziye zitandukanye hariho icyo wakenera nimero zo guhamagara kugira ngo ugure tike yawe Aribed ni 2,700 ariko ku muryango zaba ari 10 hanyuma kandi aba artiste ndetse n'abanyeshuri bafite amakarita y'ishuri bizaba ari 5,000 ni ku itariki 19 rero muzaze dushyigikire Boringo Passi kugira ngo abone umusaruro cyangwa se kwiruka kuba tumubwira ko tumukunda ari umuhanga tubimwereke reka tugane ku musozo Boringo si byo wari wasoza uri hafi so tubihe time cyangwa turebe aho bigeze turebe aho bigeze nibwo turaza gusoza nyuma si fresh zana turi barebe nimba ari njye yego ni njye ni wowe nuko bataravanaho atarasoza fresh ni fresh unaza kubisoza nzabireka uko bimeze ako ngiye kumubwira kano kandi ntiwanyemeza uburyo atari wa mwana wo kuri nkunda nkunda kwiga ubanza ari wowe washyize kuri urabona hano yari iri atamura mwana arahagaze urabona riri hano yakoze siporo yarakangura bisaba cyane harya witwa AC
Ego, nitwa amazina yanjye bwite. Oya kuri Instagram. Instagram, Ese the artist. Ese the artist. Anacana ebyiri the artist hanyuma bivuze ngo abantu baguhya akazi ko kubashushanya, gushushanya bakunze babo ama gift n'ibyo bitandukanye hose umuntu yakora. Nakareya nangahe? Aka. Iyo ari ikiraka. Oya muravugana, bajye bagomagara. Ego, ego kandi ko. Fresh, n'ibyo fresh. Ni sawa cyane. Reka rero dufata akaruko gatoya ku muziki turagaruka mu kanya. Nujya kureba screen yawe ibyiza ubu nibwo bigiye noneho guhoza. We go in party Friday. Yeah, number one DJ Mo. My brother, you're the best. Urarenze walahi. Urarenze, you're the best. DJ Mo, you are the best of it. So much. Pa! Urumva nta ubundi kintu cy'ambere kiryohera umuyemse ni umu DJ wumva vuba kuva naba umuyemse umuntu wenyine twabihuzaga 100% ni DJ Ashrumatic mu ashobora kuba wa kabiri uziko hari umu DJ wo ya wakisazi gucuranga ariko ntago twahuzaga kuri animation nk'uko byari bimeze kuri Ashira Wax is real good. Ariko ibyo ni ibindi. Yeah. So ibyo biboruzi ko ari umuntu mukorana wanagira gutya akamenya icyo uvuze. Cyane. Mutabivuganye. Nawe kandi yagira gute nawe ukamenya? Uko ubigenze. Bwateri ntambwe ako DJ mu ararenze. Niba ari uko yabonye nambaye clip mu mugongo. Bre. Bimeze bite? Ni bon. Urumva ukora umuteguje. Pa. Pa. Eh, ahise afunga. Yeah, ni mubi cyane. Bari kuzifunga. Bari gushushanya nde sasa. Babu, ari ari katoni TV. Ahubwo mbeze nabi nari kwanza kubaza uyu ni yende. What is that? What is that? Cartoon Network? Tom and Jerry? What? Disney Pictures? What is that? Cartoon Network? Tom and Jerry? Chipmunks? Kiriko. Alvin? Kiriko? What is that? I got you. Ariko ni wowe ufite iseseme. Warambona nayigeze hariya ku ifoto nakubonye cyangwa hari ibiboro biri kukunukira meze ngo keza nankwerekeza niyo foto baringo dutangiye kumukeka kuko yamufashe cyane na Boringo so ni ukuvuga ngo ashobora kuba hari ibintu Boringo yamwohererezaga ino foto ukuntu isura imeze wenda wewe wabimenya cyane cyane yagiye kubyaza iminwa umusaruro yagiye kubyaza iminwa umusaruro niyo mpamvu Brenda yabivumbuyesha iminwa ubundi si iminwa si ifata imbeba umuniga mu mikoro rata yitwa gute bro yitwa AC AC the artist AC the artist ako ndabona amaso ataraye cyashoboka nubwa mbere uje muri the choice yego ubwo shobora kuba ufite abaniga benshi musa uri ngo amutuzaniye how long have you been painting kuva navuka rela niga started painting afite umunsi umwe ukwezi kumwe ukiri umupeta utaranamenya no kuvuga no kureba oya igihe ubundi namenye ko like igihe nyine nabikomeje igihe nigaga muri primaire mu wa gatatu umwana wiga mu wa gatatu hariya afite imyaka ingahe bro ikibazo bobo n'abasubiza ibibazo atabajijwe jya wipanga akazi nyine siko bigenda wiga mu wa gatatu primaire icyo gihe mwarimu yasanze ndi gushushanya arankubita ankubise mugenzi wanjye ahita ambwira ati ubu se yakubwiye ko gukubita iki yasanze ndi gushushanya abandi bari kwandika note aho ngaho wagombaga gukubitwa kabisa ariko nari nzi ifite warazikuye ikibazo ngewe ikibazo nari mfite ntabwo nigeze mbona uburyo ntabwo uri kayo gushushanyirizamo nari ndi gushushanya mu kayi y'imibare ari nabyo bintu mama yankubitiraga amakayi yose yanguriraga wayashushanyagamo
nkubise mugenzi wanjye ndavuga ati tujye kuri police wigaga heman wiganye na babu nize ahantu nsabiyize nihe urumva reference y'umukire n'umukire n'umukire baturanye koko none se yumu upcoming ni umustar nize mu rugo ni musanze wigaga musanze ku cye kigo kitwa bwuzuri uhari mu mwaka ako biragaragara hari mu mwaka ntabwo nahita mbyivuka ntabwo anagereranya ubuzima ni ugushushanya ndagapfa wavutse ryari ngo nkubwire nk'umwaka wavutse 2001 kongeraho imyaka 9 ubwo hari nko muri 2010 yego ugereranyije nka 2001 ndi ari president w'u Rwanda icyo gihe kandi nari bwo ari ko warakoze byose warabimenye agenda abaza amateka ugereranyije 2001 nk'uko nabaza umwami Kigeli kandi atarariho icyo gihe nziko president kontrola ya mbere yato 2003 ndakeka ah urumuhanga bro ntibakubaza byinshi kabisa that is enough ibyo ngibyo birahagije pe kabisa shahuri n'umuhanga kabisa cyane ku myaka yawe ine wako ntago washushanya uri umuswa n'ubundi uzi kugira ngo ushushanye umuntu abyemere cyane cyane abakobwa nanjye nahuye n'abantu babihakana benshi none nani byane narize n'ababyize nabo bwa bubamfeka mu gihe paka bigeza aho naje mu marushanwa ya Rwanda kuri polisi mwagiyeyo oya directeri yasa gutangira kuyera umuyogeje kwa gwera tubujije directeri ahantu nize yari amashuri ari ku murongo umwe byo nyuraga mu kibuga bakureba rero yambonye ahita mumagara cyane ugiye kuri polisi ndi kurira urugendo rujya kuri polisi rwagarukira rukiraho byambereye amahirwe kubera ko kuva icyo gihe niga mu wa gatatu nese mba umushushanyi w'ikigo niga primaire nkava mu wa gatatu nkajya gushushanya mu wa kane mu wa gatanu wow yego wow that's nice okay ibyo bintu ni byiza kabisa so niwo niko kazi ukora kibanze kagutunze cyangwa niko kazi kanunze nta kindi kintu ukora kikwinjiriza amafaranga nta kindi rwose urumva ko gushushanya ari fresh uzajya ubona abaniga babashushanya hariya mu mujyi batekera abantu sorry bagira nyine wenda abantu bashushanya ibintu bitandukanye nka Bobo ahisemo gushushanya abakobwa kuzi gitsina gore ntibashushanyika nawe kubateka imitwe ubigeze kure ariko uzi gushushanya umuntu urumva akemera gukuramo imyenda ye kandi ari we wifatiye icyemezo cyo kuyambara bagura arenze yakata enize neza mutica eh nibyo ba Jose Mourinho batoza batarakinye oya ntago nyibano enize neza tica teaching is coaching time, bro time. Teaching is coaching time biri kuraninga AC bwamushaka kuri Instagram n'ahandi yatandukanye yitwa anacana ebyiri the artist hanyuma mukamuhereza ibiraka akabashushanyiriza abantu mushaka namwe bakabashushanya ari kapana nyine byo kwashusha ndashaka kuvuga akantu ka nyuma Instagram yeni AC ndabyumva the artist yes bagende bamushake bamuha akazi ko gushushanya shagwa shout out brand ya Trappish Ishkevin bakoze imipira myiza last time azano twayivuzeho so iri ku isoko ni brand ziza just by the brand mugure brandi don't worry about anything no ushaka no kuba gushira no kukindi kintu bagushiriraho kucyo ushaka cyari cyo cyose so by the brand Trappish is the thing man support run and music inyuma handitse ngo skipper ariko bashyiraho ibintu byose ushaka nka creeper ni indirimbo hari n'indi yitwa Zara ryoshye shoko na t-shirt ya Zara ryoshye yaha Umtoto mtoso, you understand? Wewe ufite Zara ryoshye. That's nice. So, urumva rero. Rero namwe mwabona izi t-shirt shara twish Kevin and the whole Trappish team. Yeah. Kuri ayo wabona. Till next time, DJ Mo. And of course, one thing again. If you're looking forward to go out tonight, if you want to party tonight, ni ushaka gusohoka uyu mugoroba. Come to Tiamo Lounge in Remera, in Berea Gali. Phil Peter, I'm going to be there. And me too. As a DJ. Babu is going to be there. Brenda is coming through. I will be trekking tonight. See you. The Choice Live.